Okay, so umuntu wanyatatse ndamutse nkoze umurongo uri hard cause bitabyumvikana ko ndi kubwira uriya muntu wanyatatse byarabaye n'ubundi cyangwa ngomba kubanza nkavuga ngomba ko byarabaye niko wabyumvisha n'ese uruba taragiye kurega ngo aramubwishije ndacyari gutangira ndatanzina izo je ni mwansiga muri mbere maruri nzira sinkukinira utankinira nkubitira uvuga bizima yiyunyuri yubuzahirima yinsubiri yubura bizira. How do you say ngo you made me in her session ni yurandihira uma advice ngo you help in fact that niba nta deal uranyinira ni wampiri kutanyimika ni wansenyisha utampa ibishya mili nka sanzo kwangirika ish na pa for my family cuz inigija na musangira indaya ibisi nibanga muzabibibwa big time je na cyangwa ngira na tatungira ku mubiri ibintu bindi by'ibyangwa biratangaje biratangaje byataye wayikoresha mu cyo gihugu Nairobi in Kenya. Ish papa ko twabonye ari umuji nawe. Ko yakoze interview ku gihe. Eh. Anyway, shout out kuri uri ya mugabo, uri mu papura ni papa wanje. Ni uri mu hari umuntu uri specific. Kubera ko ya nawe kwera ko. Niba hari muvuge n'izina nge urabyemerewe bro, wa promoting umuhanzi ushase wose mu kiganiro cyanze. Sinabikubwiye. Nawe nawe. Umuhanzi wese wabifasha ariko. Uvuge ureke kuvanga na distance umuntu gese singora distance. Oya nawe wakomeje kubaka big empire. Gra gra pum. The Choice Live. Thank you so much, DJ Moon. Welcome to the show, Ishka V. Grab, boom, boom. Wagwan, wagwan, my bro. Big things are going better. Alhamdulillah. Umeze neza. Ndashima nyagasa. Ndakubona. Munda shaka ubuzima. Ubuzima urabufite. Ya uhora ubushaka muri iyi minsi yugoswe kidogo urabutaka. Baragucika. Muri iyi minsi kugira kubaho kuba muzima. It's too expensive. So yeah, you gotta keep it moving. Always. Keep it new. Keep it new. Keep it moving. I like the spirit. Nagari hano gusa of course ubuzima n'ubuzima abantu bose bafite ubuzima is everywhere nabonye ni ikibazo kiri worldwide kabisa urasa neza ariko kabisa birakuze cyane tuzikura muri tago accessories zo mu menyo Brenda ziriya kamera ziri kuzuminga zizuminge basise reka bagukosore hano bana abakameramani bawo bari bada reka ndee na dufite lens iri mu kazi zizuminge baziseke hey wapi I want to ask ni zimwe bakura mu iryinyo bagashyiramo cyangwa you ushyiraho nyuma y'iryinyo izo bakura mu iryinyo bagashyiraho nizi zimwe bakanye West mbona bambaye uragenda barapima iryinyo ryawe bararyambika cyazi igishobora kuba nuko hari igihe rishobora kugabanywa kugira ngo tuya bireshye ya ariko it lasts for too long yeah more than 15 years 15 years yeah I swear umuntu iryinyo nyine yabajyanye bora nagivamo byasaba ko mu Rwanda ntabwo ariko ahongo nahita masabwa kabisa ewa nahangaha abari yo security wala this guy is a superstar ntabwo bikire expensive appreciate my brother. You know the future is even brighter, man. Yeah, man. Yeah, big man. Time. Yeah, big time. Kabisa. Yari ari makubaza ngo. Ngese mwari mumeze mute hano bro. Yari makubaza babu ngo nago bihenze cyane. Nago gahenze byatari. Of course, none se ka imiringa nyine bari imiringa tu. Big time. Je na cyangwa ngira na tatungira ku mubiri ibintu bindi by'ibyangwa. Biratangaje. Biratangaje byatari. Wayikoresha mu cyo gihugu? Nairobi in Kenya. Who's the doctor? Numu dentist wanje bamwita Subu. Subu. Yeah. Oh, cyakoze bikoze bon. Yeah, big time. Thank you. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Kais. Brenda arakabajira ku kantu ngo inshuro imwe basi. Gra boom. Yatangaje ko udafite tatouage kubera iki? Nge na tatouage ngira ku mubiri, mfite wenda ndazikunda do ntabwo ari ikintu kibi. Ariko mfite intego nihaye tu ahantu ngomba kugera mu buzima bwanjye. Akaba aribwo numva yuko tunazishyiraho kuko nshaka kuzishyiraho bagahita bavuga ngo itabi uri mukinga ibiki usubize se society mbamo njyewe nuko naho navutse nuko nakuze umuryango nukuriyemo tatu tu ntabwo bazishimira tu cyagendera ku bantu bro njyewe se okay ntabwo ari ukubera iyo society yabo ngende bwanjye natangiye nkubwira ko mfite intego ngiye nshaka kubanza kugeraho nkabona gushyiraho tatu so I don't care about what people think about me no but I have my parents that I have to make sure they're happy
Aboro ugiye wanje ubwo ushaka kugera nashaka kubabaza. Nagi n'ushaka kumenya. Yeah. Aboro ushaka kugera niho. Menshi ushaka kuzubaka ndabona gutaho tatu. Uwa mugani se. Ibyo byinshi wabigezeho. Ni uko yere mansion uri stroke dahari already hubo. Ahubwo njye nicyo nibaza ubundi ni money wise na amafaranga ni career wise. Yeah, career wise also financial wise, yeah, also financially. So urashaka ko tatu zishobora kujya impact muri career yawe? Muri career nago navuze ko ari kubera hanini cyane cyane career. Career niho nshaka kugera kuri izo ntego, but I told you I've got my family. Bafite imigenzereze yabo n'imitekerereze yabo. Nifuza kubabaza. Ish papa ko twabonye ari umuji nawe. Gwakoze interview ku gihe. Anyway, shout out kuri uriya mugabo uriya mupapura ni papa wanje. Ni uriya mugabo niwe wandeze, actually ni mukuru wa papa wanje. Ya kona njye yinjiye kwibaza kwa rundi papa wa wenzi. Actually ni mukuru wa papa wanje ari kuri ya mupapa yarandeze. When I was a kid, when I was a young kid. Yarankonfuzinze kabisa. I was like, okay, now you interview uyu ni papa wa ish Kevin. Yeah, okay, ni wa wundi nzise wundi. Chamwita papa though, ni papa uri ari papa. Nawe ni papa, yeah. Nawe ni papa. Shout out to that man. Ikuwa ko vye wawe nyine wanyawe aba Nairobi. Yeah, papa wanje wanyawe aba Nairobi. Yeah. Okay. Wavuze ari kageza hano too sometimes to talk to you. Kigali cyangwa za kumureba. Okay. Wavuze iki kuri Nairobi muri track cyashya? Nairobi. Reka nibuke bara mvuga mu Nairobi muri track. Cyari gutangira ndabitanzina izoje ni mwansiga muri imbere maruri nzira sinkukinira utankinira nkubitira uvuga bizima yinyuri yubuzahirima yinsubiri yubura bizira. How do you say ngo you made me nta session ni yurandihira uma advice ngo you help in fact that niba nta deal urankinira ni wampiri kutanyimika ni wansinyisha utampa ibishya mili nka sanzo kwangirika ish na for my family cuz inigija na musangira indaya ibisi nibanga muzabibibwa disaba rapper musangira itabigeje duhanganye sizaha ikigali bwenge mfite buranduta niwize neza ni wanyumva we wanya niwe gutandukanya hagati yanje n'ubu bwaduka nkora ku ijuru ndi kwaguka body gicuku ndi kwambuka nge nk'igihungu sinshaka kumfasha vuba ibindi bihugu nzabifata ubu nakije utazima ni nk'umuriro utazima nandika amateka mutasiba ngenda mirika guru nyitambika ndi kwiga kugabanya santima ubu nta peace ndashaka ishaza nirirwa nkora ma charity muri injya gusa ubu nshaka ikwaca genge iyoboye ni trapish aha zindi zose ni traffic taba the waiting ngo nkora indi tragic saga basigire crown y'indani impaka ko ishi yahoze ari classic papa shiri yakoze sizakuye hours na boy ubu yamutse impaka biragoye kumusanga za kisama iniga niremeye nkayikuzinuka sinatinze na hambye ofala life nje niyemeje nkayikuza gukwamiyo naba hari criminal organization ifana na Nairobi wagira ngo ndi Obama nkagira ibirindiro byanje birimo haya sa squad yanje iri Ottawa. Imana yikomeje ku Imana yikomeje kundemera every day na wundu nta moni yonsaba ibitangaza inkorera binyereka very well ko ndi umugisha ndi mosawa more blessings more power more energy smoke kaya me burn down now home set fire nkomeje kubaka big empire gra gra boom. Yeah, that's what's up. Somebody make some noise for Ish Kevin, ladies and gentlemen. Oh, that was so hard, man. I like it. Appreciate. And Nairobi twayigezeho. Yeah, I've used team fifth criminal organization in Nairobi. Wazira ngo ndi Obama nikuvuga uti njewe I have a crew abantu muri Kenya njye yongeze muri Kenya is like home though iyo nkoze party muri Nairobi shout out to my people to my Nairobians iyo mfite party abantu barapulapinga even though it's my birthday party they're gonna pull up the club is gonna be full so I have my people there I'm gonna mention them in my tracks. Yeah, big time. So yeah, ndabyibuka my first time muri Nairobi Ish Kevin yaje kunyakira kuri airport yari afite squad abagenaje kora mu attention kuri airport yose vuye kuri ishigiye kuri nge ko yaje Ish Kevin umuntu aje kwakira n'aba baniga bose bafite umuntu ni koko nyine. Yeah, he's real big in Nairobi. Shout out to you, man. Muno ndirimba ango zose yazitikinzeho n'abavuzeho n'amwe amaniga ijana ewana
Ngwiki? Ngwiki? Yabavuzeho da. Abanigijana bavuga yikira. Abajijana. Shabiraterwa n'aburi kuvuga. Oya mu nyine mu ndirimbo yawe abajijana ngo bakore iki? Abajijana se. Basangira, basangira idaya se. I want to see, it's a movement, you know. Then I want to be selfish. Then I want to move again. So, anybody, my name is going to do anything for you when you mention it somehow. Please, come on, do it, do it, do it. Let's go. Okay. Yeah, like, I like it when someone can diss me because you told me you know COVID that you told me. Okay. Big time. That's nice. So what we say umuntu wari wakuvuga like ngavuge ngo ish Kevin umwumve muri track umwumve ko ari wowe yategetinze directly cyangwa bakurasa mu buryo buri indirect. Actually, nje hari ibyo nakwita diss tracks hari nizo nakwita diss tracks hari bindi tubiye bitabika bi. Okay, ni nyiye ndirimbo wafata nka diss track. Yazira hari nyinshi bro. Zira hari kabisa. Nago naje gukorera promotion abahanzi. Nje nago nje ngora promotion. Okay, mu buryo bwo kudakora promotion. Ni nkiye nkuru wiyumvisha ukavuga ati nanye ntabona nzi ko ndi uwo muntu rwose. Ukajya kubona ukabona nka YouTube cyangwa Instagram, bro. I see them stories online stuff. Yeah, I just have no time to go respond to that shit. Yeah. So I'm on my thing. I'm doing my thing. Kandi nkuko nabivuze kare wamva ghost story fake kugira ngo bishyira akantu mu mfuka wa. It's okay. Okay, go get it. Ikibintu uko washaka kumvuga ikintu gishaka kunsenya ushaka kunjyana ahantu habi ikintu kiri bunyice cyangwa se kiri bunjyane nko muri gereza ushaka kumbeshyera naho ubundi kuba wakwikorera story ushaka gutwika bro I'm used to that shit so But actually, inkuru zose mwakoze zari zacyagihe ibivugo. Ariko bivuguruzwa na muntu wavuze, right? Yeah, ntabwo byasakuje. It's cool, yeah, man. Ntabwo byasakuje. Bivuguruzwa ntabwo byasakuje. Ntabwo byasakuje. Yeah, and it's usually the system, so it's okay. Ariko n'ubundi mwitangazamakuru twe twemera ko inkuru ari uko umuntu yari yimbwa. Kabisa ntabwo inkuru ari uko imbwa ari y'umuntu kuko ni ibisanzwe imbwa zirya abantu niyo mpamvu tubikora gutyo kandi nawe icyo nakunze ni kuri okay with that njewe bro se naba narabimenyera bro I'm familiar to that yeah nubwo wabibuza nubwo
ahubwo jewe umuji uziko yanavuga ikintu cyatanje cyadanje ariko bikamushyira akantu mu mfuko cyase munda tuni yo byaba ari lunch imwe sweet to you bro go get it go get it umbwire ngo ibutse izina ryanjye yitwa Ish Kevin you know I'm that nigga na tuweke ujutaho Ish Kevin aka Jim the brand in the presenting. I'm a trappish boy, you know. Yeah. Yo, so aka the trappish boy. Yeah. Boy. Yeah. That's what's up. So abantu bose ariko Peter ngira ngo yarabivuzeho gato ya Kevin avuga ati yeah. Case yaramenyekanye abantu barayivuga ariko nyuma bayisobanura ntawe bivuze. Basobanuye ko kitari ikibazo. Ariko noneho kano kanyura dute time yo kugira abatarabyumvise. Babisobanuye gute ko bitari ikibazo. Yavuze yuko like it was ngo ni warning yari gutanga in general. Ariko iyo biba hari iperezwa ryakoze nge niko mbyumva personally hari iperezwa riri gukora ngo mbe abo bantu ko nge narwo mbazi do nge naranewe bwibiye do sinabwo narabivuze nibyo navuze kandi nyuma yarabivuzeho umuvugizi wa RIB ya arabivugaho yuko ya no it was nothing niki video gende uyirebe do nigeze nyi posting use nange posting ngo utabivuze bro nago bishoboka wa bifuze nange nakumva ko ari ingenzi ko abantu banje mbabwira uti ariko ya keep believing like that and it's okay bro we yavuga gakari kubera kizina ryawe ryabaye mentioned batavuze Phil Peter batavuze Bushari batavuze anyone else okay na magambo yavuye muri bari abantu kuko bavuze ngo ngiye ngo bashi wanje ngo this and that I don't know kuko bavuze n'abantu ntazi ngo producer Olivier ari umproducer bita Olivier muzira na mu producer bita Olivier ba urumva bafite ibintu bagiye nyine barababwira wenda navuga ko nyine bibeshe guhita ba mentioning a name yanjye like that you know like yeah na proof yenduva na proof na gumbazi bera I don't know kwani ubu nsi ibintu bibiri yo oya ni tubitinde twaje no kubindi je naje kuvuga indirimbo yanjye tuvuge bizima ya biramwangiriza kimwe no gusanga ari nicyo bimukorera tu urabareka bajye bakomeza bakirire ku mazina biba biri out of your control so you let it be kuko ikintu buri kintu kiba kubwi impamvu tu na kintu kiba gutyo zagarazagara so yeah maybe there is a reason you never know okay and that's fine you know je nago urumva wa mugani ibyo bitabaye sinzi kabisa kuzereza ndako nago dutwika nago tugira baki yeah yakibaje tukirira ta kuri brand uhagarariye ya trappish trappish for my kugira ngo nange izo ngumba nzifite neza ufite brand mugurisha nyine imipira like yeah for sure ama t-shirts oh my god ufite ama t-shirts meza ngurira kamwe dutemo hano kuri next show yacu tuze twambaye imipira ya trappish brand ahora tubonye tutrap udu t-shirt twacu ya turi dope bya danje t-shirt mwigura ngahe dufite website yacu iri kurangira baracyari gukushyira ama design ya nyuma abazanje bayagura kuri website mu gihe tutaragira store iri official kuko twabanje kudilinga nashatse kujya ku ma store ari ama store twadilinze ngo tujye dukorana ariko anza gusanga byaba ari fresh ufite uramutse ufite store yawe yeah ariko ubwo nyine everything with this time yeah ibya mbere byabaye tugomba kujya ku bindi ibiciro biriho yeah hari zigura 10k hari niza 15k udutemo maze tugurire t-shirt enye 40k hano tuzaza muntezi imbere muntezi imbere yo kowe bitararangira guhara abandi bazishaka ba DMing Instagram ya trappish music kuri Instagram kwandikira trappish music kuri Instagram umutipe ukoresheje social media z'umita mupanga direct gate agukorana na transfer cyakubwira iti irakugeraho Brenda kandi na masize yose yamasizes yose kabisa arimo nizabana ah nutwa urumva ari akamwana twaga customizing twaga kwikorera tu kuko n'umuntu twa twadesigninge n'abaji bitwa Slang Boutique arizo twakoranye nabo bitwa Slang Boutique arizo nakoranye n'umuji bita Khalifa yeah ya nawe umuji wanje gukiranga ukora boroza fresh bya danje yeah so ari nk'iyo umwana uyishaka nayo twayimukorera tu ahita muyikorerwa hano it's made in Rwanda bro ibyo ni bizima kabisa yeah yeah ibyo ni bizima big time ibyo ni bizima Brenda yamaze gukora oda kuri website yamaze gukora oda kabisa gura message letiza mu mimi umva next show ni mwana tutambaye trappish t-shirt muza blaming kabisa kuri Brenda niko bimezi kwa kabiri yeah it's Friday. Tuesday no amen we must ni Friday ushaka Friday next week trappish music in your account yeah this is the account no okay so ubwo ngo turategereje kabisa kodering yashakura nyine like ah ziriho ara mafoto tunuka yakere
Okay, cyangwa ukareba nayo yishazambaye. Ara mashuti twazi kure na bagenzi banje ba Logan Joe baririmba back then. Yeah, update. Ako turashaka ku updating ana none nubundi. Yeah. Nuko tubura ikintu ni giye cyacyo. Yeah. Do update Trapish Music wo harimo nde nande. Ko mwafunguye na studio noneho. Actually umuhanzi we dufite muri Trapish Music. Kubwa impamvu ziwe yagiye afunguye nawe sino kuvanga ni impamvu ze yafusha actually yarafite ubushake bwo gufungura nawe ikintu kiwe kubaka brand iwe afite boro bita Violation Music ari kumwe nabandi ba gene ya shout out to them bari ku doing a good ba Holix ikindi ni Trapish Music ubu ngubu it's just me and my brothers. Yeah. So yeah. Trapish is more than just a label. Yeah. This is a big movement. If tabantu bayirimo nkaba Trapish, apana aba nkabahanzi basinywe muri Trapish. Trapish na gari label gusa Trapish ni movement irenze ya abaji banje bose bari kuzana ama movement nabo yabo ya turi gukora ama movement me bya danje twamuze. Okay. That's nice. Bya vuze yuko muri Kenya ubumeze neza ubona hakorwa. Mbere yuko bazi cyo kibazo ariko ndaharakana vuze wenda abantu bashobora ko batumvisha reka nka subiremo kugumvikane ubwo umusani warimo wenyine ni Holix. Yego niwe warimo wenyine azumuhanze uri sign muri Trapish. Umuntu ukunda kuba uri muri Kenya kandi uhafite nyine criminal gang nk'uko wabivuze ubona hakorwa iki kugira ngo abahanzi umuziki wacu mu Rwanda penetrating muri Kenya ku rwego rw'ivyo hejuru nitubone mbonye cyangwa se nahandi nahandi ariko birasaba ko twebwe ubwacu tubanze tugakunda umuziki wacu twumva ko kandi ukeneye no gutera imbere kugira abantu kuko abanyakenya bakunda umuziki wabo bakunda abahanzi babo nabo baba bafite challenges zabo muri game yabo ariko bakunda abahanzi babo treatment y'abahanzi Kenya. You've seen that shit. Yeah. So we need to learn from those people. Tumanze twikunde ni twikunda byahagije n'abandi bazadukunda. Kuko niba hano ari ahantu nje bakanshowinga hate isari hano mu gihugu cyanje. Ukari muri ampetinga on why bro? Nese urumva umunyakenya zankunda rya. We uri murandaburiza turahi wacu. Urumva umunyakenya ni ryari wazanyumva. So birasaba twebwe ubwacu tubanze duhagurukira ibintu byacu tubi pushing indani mu gihugu. Iba big ndani mu gihugu bizatobora bijye no hanze tu. Nibimara kuba bizima hano. Ya. Bizaba bizima. Ukurikije quality noneho yo nta kibazo. Mu Rwanda dufite quality tabaho bro. Bro abanyakenya tubarusha gukora ama video meza bro. Nje ntanubwo ariko ntanubwo ari na quality gusa ahubwo na creativity ahandi iri kwindi. Creativity turimo turamuvinga tukibwe umunsi bizacamo niyo bitatangirira kuri twe do. Umunsi bizacamo it's worldwide level. Yeah. Kabora ni fresh niyo bitatangirira kwita. Munsi bivuze ibintu byinshi. Yeah. Fam twavuze ibintu byinshi. What do you think? We take a short musical break and then tore gukomeza. Biraba ari sawa. So turebe track cyangwa dukore freestyle. Tura voting man. Wowe nawe nawe. Freestyle cyangwa track. Nagenda ku myenda y'ubuntu kabisa. Freestyle. Freestyle myenda y'ubuntu. Okay, ubwo ngubwo ngiye ninjura isaba. Ko ni nje burayisaba ari boro wakubise ngo iwanye imbuto za maganja ziratu yeje itangira ngo iravuga ngo umvi wanje imbuto za maganja ziraturagurika twe ntitujya turyama turacuragura farm yinzanye hubutani nyenda kuba huka sana ndi yumva ndi up kansi nafa kugaruka down iniga ziranyata ka nkavunagura imbwa mvana clock muri warubyanka menagura impanga since covid turi broke nzari tera buri mwaka mike coffee buri season life henda kurusha ndi kuri speed sinyibara uko ntera buri pa inzoka nyinshi ziri after me bangenda nguruka future nzizi iri ha ya majizi nde bari gukina sinjya nyasubiza mpaka kanarekera kumvuga mfite umutwe ufunze uko meninga beto zi Madrid wumva tuje nkurusha ubwenge ndi na serveri matire. I'm very challenging kuva kera level ninga TID sikuva nacishe na low key nimye chance CIDs. I still stick to the plan life iri iri ndazi ko batinya they can never try me if you did me wrong in the past watch your back kuko nzakugarukira mbaga iyo ngoto yawe sha sinyiri loko thug farm biroroshye kandi cyane kukuvurisha forever na homie wanyu nibaguhambe biroroshye kandi cyane kukuvurisha forever na homie wanyu niba guhambe ho mini wanyu niba guhambe yeah zakugarukira sha if you did me wrong in the past one day you're gonna get what you're gonna reap what you sow you know yeah uzasara ibyo wabibye kabisa ubu ngubu umunsi niwagereye muri bizima umunsi niwa you one day niyagereye muri bizima ukaba wamugarukiye inde
umuntu waba warakugiriye nabi muri past umuntu wamemukiye muri past ni benshi cyane sinzi niba wowe ufite umuntu uri kiye muri bizima hari umuntu uri specific oya nawe kwera ko niba hari muvuge n'izina nge urabyemerewe bro wa promoting umuhanzi ushase wose mu kiganiro cyanze sinabikubwiye nawe umuhanzi wese wabimfasha ariko muvuge ureke kuvangura disins umuntu gese singura oya nawe wabimfasha ku promoting umusani ko gushyira hamwe bizatugeza kuri yego eh nawe wamfasha kabisa none aba yari n'umuntu of course ninde se uri kuvuga ikibazo sinzi uri kuvuga impamvu ni kuvuga ndikuvuga ko wese umva ko ari dis uko ari kuvuga umuntu so wa muvuga nyende ashaka kumuvuga actually tumu promoting uwo muntu mbabarira tumu promoting muvuga n'uzi kuri gucicika bro aba ndakubwira uwo nkeka reka urashaka reka ndebere kuretse ndebe uretse ndebe wese ko bamaye uburenganzira mwakwitonze bwo mwakwitonze papa cyangwa bari yunze uwo ntiyamuvuga papa cyangwa nagiranye beef nawe ryari hari umuntu yakoze live aramuka yari yandakari yari koje nawe rinze muri akarira uvuga ati semana semana mamagaye kanga Pepe cyangwa yari yandakariye kandi nabirenze bro ari bibise bro umuntu yakurakarira ya nyuma nari bibikarangira ye nago namurakariye nabyo byiza ko mwabirangije eh ya nago nese washaho nanjye mite murakarangiye kuvuga ngo sasa urabona eh kare ariko shout out kuri papa cyangwa twakuranye ingoma nziza yitwa Bakalo bagende bay streaming big time ya ni track is fresh Webyara kemutse nago undi muntu nyeka rero kandi nzi ko turi kugira ngo twese nyine buri wese abone ho umugati I gute se kumvuga byaho nini waya abantu ubwo ndi muntu iga nyeka nuko kagiye impamvu ndi bumuhe ni zero trap nyibutsa ya ndirimbo yakoze mani tukumva harimo Ish Kevin sunago muyibuka nago iri kuza mani mise muyibakira Nibashakirenye bibutse. Yitwibutse mani. Ah oya murayibuka. Ubwo mudije mu. Nawe wibuka nawe mani. Ariko ni fresh, ni fresh bya danje. Iheruka imwe yavuze ngo Ewe uzi nyinshi? Oya. Hari ribuka babu, riko cyageze muri interview. Ubwo ati ikintu giye gusohora. Muzagaruka mumbaza ibindi bintu. Ati giye ntabwo nzongera kuba interview ubu. Nukuvuga ngo ibyo bintu byose ni byo gusohora. Yari mwari muri gutegura, yari ari gutegura. Kiraza bicamo arasubira sakuza none se ya none se ari kindi kiva mu gihe umuntu wandisinze nyiri iyo ngo muvuze nago tuziranye bya danje nahuye nawe rimwe mu buri live nakudisenga nkuzi mfite icyo ngo bakuvuga but niba ntazi ikintu kuri wowe nago ndi buje kubeshya abaturage mvuga story zawe ntazi so niba yarandisinze gutyo ari umuntu twahuye rimwe mu buzima twahuriye no mu kabarido nago twahuriye muri studio so ari umuntu ukorera muri studio yanjye sometimes or stuff so niba biri gushyira umubiri igi muceri ku isahani ye kuki ahubwo mu hyping bro mukora ibintu bro nze ndashaka aba pump bazi nge ndashaka aba pump niyo naba tutarigera dura mu buzima babasha kugenda bakicara agafata nk'icyumwe cy'ibyumwe bibiri akagendeka wo muzigo ibana bro ubu ni wowe nishakira actually Yeah, abo ni bo nchaka kabisa ku niba hari ikintu bikora cyiza kuri we. Wallahi I want something good. Ahubwo icyo kibazo nawe ndashaka kukikubaza. Beef nago izamura industry. Beef okay, beef ni sawa na diss tracks ni sawa. Ariko hari diss tracks n'ibindi biba bitari diss tracks. Sibyo se? Yeah. So this is Aribo yakuyeho yarakabije. Yo yo. Uriya musaniye yarakabije iri Aribo yakuyeho. Harya yitwa. Angewe bamamagaye narahamagaye nanjye muri rebo baramamagara ngo ari umuhanzi wavuye hano ya nyine ngo twashatse kumenya uko bimera impamvu nyine yakumuntu yakuri ndirimo imeze guri cyane muzima se cyari ikintu ari cyoma wamuteye waramuteye agahinda meze bi cyangwa afite ikibazo ba nyine iri ndirimbo ureka banza tubwire nanjye baramamagaye barambira ngo ariko uwo muhanzi yavuze ngo urashaka ngo kumwica ngo uzamwica ngo niwabo ngo nibamushyinga Natanze oya ngiye byo nasanze muri statement kuko natanze statement iri official do ndi kuvuga biri legit nago ndi kubeshera rero nago nabeshera rero wasanze yandikije ngo ngurashaka kumwica ngo nzamwica ngo ngiye nabwiye umuhanzi ngo nzamwica ngo ni wabone babuhanda uko ndi kubivuga niko nasanze muri statement ngo nzamwica ni wabone bamuda bati indes bakina indirimbo dushaka amizina turaribura dushaka amikibazo ikigaragaza kiyo story ari umuntu ndi kuvuga ari umuntu runaka ndi kuvuga bibura rero niba mwebwe mu mwana charges abantu ukababwira ibintu mukabashyusha bro ariko ni fresh bro njya I like the fact that ibintu nk'ibi bisigaye biba n'abantu bakabiha attention at least you know so if some people are giving attention to that shit yeah maybe it's nice it's good for someone
Yeah, big time. Yeah, I'm supporting the movement. Keep doing it. I know. Keep doing it. Njewe? No, never that, bro. Ndavuga uti iki kivasi kirarenze reka nyibless igira abahungu kuvaza barimo nabandi bahungu basazamo nayikozemo akirimo Bruce the Frost gusa so nabandi bacibazamo dukora igitractor fresh man kiri gucenzinga again kimeze neza ya so nawe nuza hano uhita nkubwira nange nshatse nakwiyunguza nkahita nkubwira uti sasuzi bro ni wowe nabwiraga yuko uzakuburisha ni wanyu wagwamba ubusura bizika tari wowe navuga ngewe eh shako nabwiye ibintu niki kivuga ko ari undi navuga gatari wowe ibintu byinshi niki kivuga katari wowe ye nuko ndabimenye ko atari nge sindakwataka pita nago amufata naga ari ku rwego rwo kuba amufata ngawumbwira umuntu nawe ufatira rero subambuga ndurumva wafatira umwanya niba atari pita uri big ako kantu ni impamvu ya kabiri ni impamvu ya kabiri pita ari big pita has been in this before all of us bro so yeah to me is big ni mukuru wanje muri muri industry ntabwo yigeze anyataka okay so umuntu wanyatatse ndamutse nkoze umurongo uri hardcore bita byumvikana ko ndi kubwira uriya muntu wanyatatse byarabaye n'ubundi cyangwa ngomba kubanza nkavuga ngomba ko byarabaye niko wabyumvisha n'uzi urumva taragiye kurega ngo aramubishije gufite plan ufite plan yo kumwica ngo nibabone n'icyo bahama jewe anyway yeah wapi bro jewe nago nkigira urugomo twarakuze yatumaze kuba abantu bazima ubu turashaka umuziki wacu uzajya utuvugira umuziki ari wo wonyine uri legit indirimbo ita succeeding ubwo you need to work more ya so nago nshaka gufata time yo gutukana n'abantu ako kantu kameze nka kakando kama yavuze ngo umuziki wara urukora ntago bavuga bro ya jewe ya so beef ni fresh this ni fresh ariko ukirinda kwimena indatu yagukako ariyo na boro ukira gutyo kimena inda wenyine you be cancelled cause of your own igakurwa cancelingwa se nawe ubwe wa cancelingwa kwimena indura byumva icyo kinyarwanda basho kwisobanura wagenda umuduru dawe wabaye ngunda ariko byo ariko by'ibintu uvuga nibyo abantu tubyumvireho hari igihuka bya wari uzi kuri gutwika abantu tugahita tugufata nabi tukavuga urya wa muntu twadire kwibagira ngo ringa karuka mukomye eh biki oya nibyo ma bro kombeza ratabaga ngo biki bavu yama twiganirire ratu baciye mu nige wa light aganira dukiriste sibyo ah kwisi mo ni home bro ni home kabisa feel at home free. Don't feel peter eh feel at home kabisa fresh tu sessionance no mutekano ukabona ari umuntu gageze ku posting ngusa mu muramutse musanze runaka yasaze mwabi mukaba muri gushwana nawe mwabi gira gute ari giye umuntu akora ikintu wa mugari mutazi musanze muri muri guhangana n'umuyoyomyi wa ukomwa uvuze ngo umuntu ari kwitwika akagira kitwikana fo nimwe bavuga nyine byo kwimena inda bavuga byo kwimena inda ugasanga duhise tuvuga tuti yewe nacyo twari turi inyuma ugasanga n'ibindi byiza bari kuzakora urabyihisha ubyimya amahira ubisibiye amuhisi n'umuntu usanga mu gitondo yari yasaze bamuvuzeho bamuhiga posiza kantu nari ngatekereza ndavuga ntari ku buto wayitwara akaba umuntu twara kuri muntu kandi azakoranyeho uri umuntu uzakoranyeho ni icyaha akora ntabwo bakimukurikiranaho iyo zakoranyeho niyo yakwicumura bakajya kumuvuza kubuntu hari abatipe baba bareba kure kabisa That's what's up. So, Ishkevin after track cyashya itwa bizima. Probably ari umuntu yi tuning in right now. I guess ko twakongera tukayireba noneho bizima kabisa. And then ukumva na ka message karimo neza. Ubwo natwe turaba turimo kugadaringa utundi tubazo runaka. Probably has something else to say kuri interview. The show's love man, Fred Lawson and gentlemen. Let's do this. DJ Mu. Brand new Ishkevin Lawson and gentlemen, bizima. Agarutse ladies and gentlemen ndirimo ziza cyane Ishkevin itwa bizima mugere mwishaka man mwirebe ifite big time video nziza kabisa lyrics energy uri kumva man irakomeye njewe by'umwihariko yes bro
ndu mufana wawe ariko hari ukuntu uhindura ibintu ukumva ko wabiteretse ku rundi rwego nawe sinzi nibo byuzu ujyu byumva hari indirimbo ukubit kumva ko harimo energy ya appreciate appreciate ya urumva umuziki mwiza ubogamye ku bintu bitandukanye umuziki wa energy ni mwiza ndawukunda ni nawo umuziki nje wanje mu muziki mfite yagiye gukora ibintu birenze n'imiziki irimo energy nyinshi ariko tuwa bari giye kigera abantu bagakinera something else ikintu gituje you know ikintu gi umuntu ari kukubita bakubasha kumva ikintu uri kuvuga you know so rap ni fresh ariko noneho ushobora no kugira ama rhyme ari ama rhythm too ari agenda gakye gakye tu bikaryoha akaba ari umuziki mwiza still not just the energy not just ibintu biri hejuru cyane okay shout out ku mu producer ikoze yitwa Crux Girl Real bamwita Crux numuji wanje ni wano yakorera kuri studio wacu akorana na Juni Quickly naba brother kabisa akorera ahantu afite ibintu byinshi akenshi bakorana no mu rugo bafite ibintu bikoresho turi gukorana n'ibindi bintu bya danger Crux Garrel ararenze video twayikoze twayi directing nge numuji bita sesh twayikoze turi babiri ijya twavuze ku bintu by'amadis ariko nabo nari indirimbo ndayumvisha nabo nari kwireka ngo igende tutavuze ku niga wirereye ukayikuza yarangiza ikagutuka ariko bya ubu bimeze neza nari bini peace and love byarakemutse byarakemutse indirimbo nayisuye nabo ari dis rero babo wabikize ku rundi rwe none se bagira ngo ayireke none se yoya umbaze ari yindirimbo n'amateka urayizi yo niga suri kuvuga wapi uko ikibazo nuko ushaka kuburi gupointi gahana ibintu bitari bi uri kubishakira aho bitari nje kubera ukuntu ndi kumva ukuntu muri kuvuga uri gutekereza nde babo ndi kumva ufite ibintu uri gutekereza na ijewe ntawe to be honest ahubwo mbizamuye kugira ngo mumubaze ndi gutekereza wowe bro Thank you of you. Ndeke karewe nari ndimo ndaraburira. Ndarabura ari aho. Seriously. Ndo motif. Nange ndo motif. Iniga wirele kai kuzara kizika gutukasha. Ya mu buzima tu ya duhura n'abantu. Ya mukabaho ibiki ya bibaho tu man. Nuka umugushonda nabyo byo muri real life ya umuntu nwese ntagiye ushwana na bro uzareba aba bro aba same blood they even get more baragira ama conflicts menshi kurusha nizo nazo bagirana n'inshuti za ariko uwo muntu iganda mukiye ariko ya ruba ari urukundo it's all love ubona atekerezaga nsanze atari we mpise nibuko mpa amahirwe menshi urumva yuko muri confused bya natekerezaga ngiye wiririmba mwe muri confused mushaka amakuru neza mugende mushaka amakuru fresh but you are the confusee of course art ivi kagera nanga ari ikintu gusa ngo ugomba guhita udiscovering in a second gutyo wahita ugihaga go take your time listen to the she then you're gonna get to the point you know speaking of facts umaze gukora moves nini cyane ziri no hanze mu Rwanda uri yavuze Nairobi ariko tukatubona ibintu bitangazamakuru mpuzamahanga byagiye bikuvugaho ibyo wagiyemo amalista akomeye wagiye uzaho n'ibindi byinshi cyane ndashaka ko ugira ikintu tubwira cyo gufungura aba artist amaso n'abafana of course ari abantu banda ratinga cyangwa batamenye iby'umuhanzi abagezeho kubera wenda nta makuru cyangwa kubera izindi mpamvu zabo sita nuko mpuza kuri izo big moves umaze iminsi ukora kandi ubona ko hari ikintu zagufashije appreciate ibintu bikomeye nk'ibyo ntabwo n'ubundi uba wabikururi wenyine mfite abantu mba nshimira tuba turi kumwe mu buzima bwa everyday nka adoro hari uriya mbura wanjye adoro si mumuzi se n'abandi benshi tu nabavuga liste ni ndende ariko icyo navuga nabwira umuhanzi ni ugomba gufata ibintu gutyo ukabishyira mu biganza byawe simbabujije kujya gusayininga mu malebo yo kubafasha umuhanzi akeneye ubufasha n'ibiki gusa hari mu bintu gukora izo moves zirenze harimo no kuba uri independent akenshi tu biroroha kuko ubasha gushyira ibintu mu biganza byawe bro ubuze icyo ushaka ubishyira mu biganza byawe ubwo abantu bakabigufashamo but it's your thing kuko nzi ko abaji benshi impamvu adashobora no kuba yavuga ngo
afate yagende nka akore nka concert yiwe cyangwa se agende i Burundi akore concert ye bikiru kirenze nkeka ko kubera ko abantu bamuyoboye cyase bamuhagarariye cyase bamufasha mu biki cyangwa mu biki nibo batamu dreamingira biri kuri iyo level they don't dream like he's they are dreaming ahana abajene bari ku dreaming abirenze ariko ugasanga amatimu yabo ahubwo none haba holding down you know so abajene bakeneye gufata ibintu bakabishyira mu biganza byabo njyewe kuva natangira umuziki I've been independent I'm still independent suko nashaka label anyway mfitama approach yo muri za UMG Universal Music very soon when that job shora kuba kuko byo ni ibintu nibura nizeye ko bishobora kunshyira on a certain level mu gihe contract yaba ari nziza mfite aba lawyer banje tuba tuzasomba ball fresh so everything is gushyira ibintu mu biganza byawe tukavuga uti njyewe let me do my thing kubera ahantu dreaming nijye jyenyine wayigeza aba bantu umuntu urimo uragukoramo akazi kari loko gukoramo ibiceri ariko atari kuku dreamingira biri big birenze ibyo isbira ko wabishyira mu biganza byawe ubwo tuntu kuko niba uri gukora ibintu kuko ubikunda udakora ibintu kugira ngo nutambuke ari avuge ngo ngure yaratambutse ukora ibintu kuko ubikunda ibyo bintu nubishyira mu biganza byawe you will get to that shit ibyo bintu uzabigeraho tuntu hari umuntu wanditse message abaza ngo hari project yawe wigeze kugera na Phil Peter ngo yagiye hehe byagenze bite Phil Peter niba mani yawe ufite yarayijugunye nuko narashije yarashije yarirenze mani isuku ntitwakoze ingoma iziyo ngoma bro twanayikoze kera bya danje tu tuyikora harimo na Aimé Bluestone bro kuri chorus ya panje mani chorus y'amateka mwebwe se mubizanya No, Aimé Bluestone yadukubisemo igikorasi cya danje urumva ubwo ikigoma cy'abantu bose kabisa uzi icyo kigoma story yacyo sinzi uhite mvuga amazina ngo mbivuge story yacyo kugira ngo tutari munakisobanura ko yaje muri interview umuntu ukwiziye muri interview wari kakivuze ntabwo yatuma mvuga ntabwo yatuma mvuga mvuge gute mu kiganiro naramustinze ngo ubona yaramustinze ntabyo ndi buvuge yatama ijambo ntabyo kuvuga nari bi bro indirimbo nituyivuga bayigire amashusho because I spoke with the video director anyways just twagize we showed the video top one nuko yabivuze danje so director abura footage za hard drive za iziriho irakwama ebana narayiyohereje muri Europe muri lab kugira ngo bayi recovering ariko unfortunately amafaranga baduciye finally ko byafashe nka 6 months iri muri lab bareba niba bizakunda maze kubora bizakunda amafaranga baduciye yavamo nka video nk'ebyiri so director arambira twongere twicare dushooting ama image makeya and then to dropping ndirimbo so we need a process tugiye kujyaho yo kongera gushooting ama image tukabatamo is Kevin for Peter Aimé Bluestone yeah so akore iki ni mane ni ikigoma tu cya danje aso nagukize bro simvishe kirenze zinona no kwishusha bro zinona ishusho zinona ishusho gihagaze level bro level kabisa yo gisoka ahubwo riri ya shusho wibona gute turikize nko kuri cano yawe anjewe bro mfite platform kandi miss fresh ni kariwe wa light ariko byawe ni fresh yeah byawe ni fresh nese aba blessings my bro ari giri yankoma si mani giye yari imaze kandi nakubise miki verse cyubwenge bro kandi Jereka mbarabone none ikintu batari banazi ni nkari ryo piano rya mbere ryakozwe mu Rwanda piano hano rya bitarakora igiye ngoma twayikore yari piano na umuntu wari wagakora piano hano mu Rwanda 2020 uko yatinze nyine tu cha it was very dope ni igisongo cya fresh Yeah, Imana idufashe kabisa bizakunde ko dushobora gupanga ibi ngibi na Satani akaba ari mu yindi mipango. Na Satani twavuganye nta kintu ari gupanga. Aracyaryamye. Umura kabisa araryamye. Ntugire ikibazo. Nta kintu ari gupanga. Kintu ari gupanga kabisa. Biturize. Yeah, that's what's up. So hari uri kuri show ya Riderman na Bulldog. Hari compilation one announcing. Yego. Igeze compilation no kuvuga ibihangano ushaka gukiramo kabishira hanze either album cyangwa EP ya ndi gutegura EP ndi kuyikoraho izaza soon EP yitwa lose yitwa win some lose some it's like nyine ya turi tugaininga bimwe tugatakaza ibindi you know nayo bugomba kunguka ariko tuni igihombo buriya kizahora hari ahantu kibagi hari tu so ni EP ya fresh ya iri hama feature ya fresh abahungu banje barimba kini iriho abahungu benshi ayo ndi gufocusinga ko yabirimo abahanzi bahani wacu tubagenzi wanje
ikindi tuhari ndi no turi gutegura nanone ngiye numu brother Kivumbi King ya naramwe approachinze go dukore project ya tuya iri it's like ni project turi babiri tuyiriho izasa tu nago nshaka kubaha amakuru yose none kuko mwe mwicare munsi ko tubafitiye byinshi bya danje tu Renato ejo bundi abanyamakuru abonye barira ngo Riderman na Bulldog banze kujyana ball muri arena aho none turajya tu inshiro ni hariya tu turajya turi ku growing every day turi gukura musically mu bwonko every day no gukura nyine tu so ibintu birenze biraje bitandukanye cyane n'ibya mbere ariko still biryoshye nk'ibyahozo nk'ibya mbere okay isha rakabazo kamwe ngiye kubaza ni nako kanyuma ngira ngo tujye mutone no kumusozo yes bro ugira umwana gire nta mwana ngira bro nta mwana ugira uramutse utende umukobwa akajya kwa muganga agiye kubyara yego bakaguhitishamo ngo amahirwe hari nuko umwana avuka nyina gapfa cyangwa nyina apfe umwana avuke wahitamo iki nago bizaba ibintu nanone yo bibaho bakavuga bibaho umwana naga ariko bizaba tu nyina birasaba yuko we acaho ubuse nayitamishye bro nakintu nayitamo bro nago bizaba wababwira ati bose bagende se cyangwa okay actually wenda byaterwa ariko wenda nacyo reka mfe gusubiza icyo kibazo numva kitashoboka kuri iki na umwana azanye ni ikintu gishya mu isi you know yatwamuha amahirwe nakaza akabaho ashanje nahitamo nyina nyina ko yazabyara abandi twahamahirwe umwana nawe akaza akabona nyina umvise baba nukuvuga ngo inka zikamwe ziba zihari n'amerika zone anyway genda shaka urumva umuntu akugishije inama kuri icyo kibazo wamugiriye inama umwana arimo mama we arimo papa we woya nanjye nanjye nashaka kubigisubiza inyuma nk'ikimubazo no mu brother we ya isagisubiza yewe ya aba nabo zabyara abandi bazaba ari wanjye none se ari umugore wanjye nahitamo nyina ariko ari jigijigi ku ruhande nahitamo wewe wihorera muri za jigijigi Brand go with them ama choices impamvu ziba zishobora kuva henshi bya danje wamenya da abanwa mata bose siko bose Brenda oya bro wowe wamubwira ngo wowe wigendere cyangwa umwana bari wugenda nge nagenda umwana agasigara umwana utari no kumureba oya ukamwe babasize kandi abo basize babaye beza bagiye bishimye cyakoze kabisa utekereza neza cyane sagewe ni nyina mumba wari nagiye nyina ata No actually hari giye umwana avuka akazana nasa nka wamu eh gusa ya bas ahubwo gusa se yake muri iki uzi ko ibyo ngibyo ari ngo kuvuga ngo nkipfe ngo amata ntameneke kuri gahunda ubwo kuza sa kandi nkizongera igakamwa oya bro na no mugisha that's what's up so ni bitekerezo bya buri muntu kugitike dushimire cyane yishi kabisa kuba yapuri nzapu he's a superstar he's a superstar tuganiriye nago twabisoza ite EP shashye yitwa Semana mugende mu yumva yeah mfite EP yitwa Semana ya fresh bya danje mugende mu yumva iri ngoma nka praying for my downfall iri ngoma ndumva na bizima nihiri you know hari ngoma bita iki you know irenze ari ngoma zirenze bya danje ariyo ni ngoma yitwa pesos big time so yo go stream my new EP kandi ibindi bintu birenze biri ku nzira biri kuza tunda bakunda bya danje mukomeze mushigikira umusinyarwanda the future is so damn bright yeah big time stream Semana man ni EP track zigera kurenye praying for my downfall Bezos bizima iki yeah nizo track ziriho mugende muyumve kabisa is a dope one nange na ni testimony mba high ko narayumvishe it's really thank nice you. Thank you, bro. So ni video mukomeze muirebe na ishtu ujya umva indirimbo se zimihogozo mani zinkundo zimbitse indirimbo zinkundo hari zo numva kabisa ninde wiganza kuri playlist yawe mu bahano mu Rwanda bahogoza Mike Ayura ndamwumva cyane kereka ndavuga number 1 tukuririmba ya gusa na brother man king man afite ngoma tuziririmbitse za R&B na brother king na konyi zose ziba ari ama hip hop nawe ingoma ze za R&B ziba zirenze bya danje so ari wait na VIP dukiniye wait yande ya kivumbi cyangwa na hanze
muheshatu. Oya. Hanze wait. Ubwo uzamuhitishamo ubutaha. Okay. Izihe? Wait ya Kivumbi. Yego. Cyangwa VIP ya Wona fuse mpere Mike Ayivura kutamushyize mu choice. They try. Nicyo ngiye nashaka kureba muri icyo kibazo. Nise kwisubibwira. Nyinyo ni baba barabinyitse ngo. Abo ari bazitageti yange. Umenye icyo ushaka. Ngo ari bazitageti yange but you can still choose. Eh? Eh ubwo mise mbone icyo ushaka cyari kirumva wamaze. Wakimuhaye. Ubwo wabura wa rufi surprise ugitumbira mbere ngo ufite surprise. Aba jamama ni bamindurira. Ndabajije nigire nka nta surprise yari. Nakundi tubwire VIP na Mike na Kivumbi. Yego. Cyangwa dukine wait yonyine. Ngiye ndumva twakina indirimbo ya Mike Ayihura yitwa Tuza tugakina indirimbo ya Kivumbi King yitwa wait. Si wait the playlist skoro mi. Yitwa wait. Ubundi ngo turi mu Rwanda dukunda mu Rwanda tugahita dukina na VIP zose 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 you know kwere kuyi de uko nazikurikiranyije nabyo ni fresh tuza tuza na ikibazo kaje tuza n'ingoma ya dance is so love na handi hantu tu mu bihugu duturanye ngiye njya mbasha kugera mba numva ziri good kubite bya danje ahantu hose ziri gukubita tracks z'abahungu bacu bari hejuru bya danje kandi dufitanye song itarasohoka zigira kuri turi mu kazi na Mike ya ndashaka nziyo ngo zemba kubite bana nk'iki EP cya Afrobeat ba kubite why not kandi zi ari ingoma zikuye bro oh yes naga ari ingoma zidahari ingoma zi no pizi zi kare mu sene na timu ari nyuma timu zirahari bazadolo ndikubabwira imidenso mu gikoni n'imiki yose n'imiki barahure bro. So guys, I've been cooking ibirenze biri mu bishimira muri uyu mwaka too as we grow, you know, na atira growing maze iminsi nkuking ibiboro birenze ngiye kubibahereza muri iminsi. We can't wait. Y'all better be ready. Yeah. We can't wait, man. Yetari gushigikira ibi bintu tu. That's what's up. So, yeah. Ish Kevin, ladies and gentlemen, yakoze cyane tujikumwa tuza, and then the show goes on. Yeah, tumwerekeza. Stay tuned, ladies and gentlemen. The Choice Live. Let's go, DJ Wu. The Choice Live.